oya kira gikorwa kigiyemo jya mu gikorwa umutima uri mu gikorwa ahandi kuko nujya mu gikorwa uri gutekereza hirya hino n'amavanyi ngo ashobora kutaza iyo umuntu yaciye imyeyo akazana iriya myeyo nyine atwita imyeyo iyo ari gukora sexe reka dutangire tubaye ikaze kuri Shine TV ni Princess Diana nko musanzwe mubimenyereye naho televiziyo yo nta yindi ni Shine TV kora subscribe mutarayikora ikindi tubashimire mwebwe mwamaze kuyikora uyu munsi turi kumwe n'abari murabamabona tujye kuganira ku bintu by'umuryango mwabimenyereye ko tubazanira abahanzi muri showbiz mu buzima busanzwe ariko uyu munsi twatekereje ko hari abantu baba bakeneye n'izindi nama mu muryango bisi abafite abakunzi abafite abasheri cyangwa se abagabo ibyo bintu tugiye kuba tubagizaho kandi turabizi murabikunda girls reka tangire tubaye ikaze kuri Shine TV murakoze cyane murakoze ni bande turi kumwe ese bakora iki no musobanurira abantu amazina yanjye banyita Mutoni Keza Marie Claudette bakunze kwita Keza Kinyomoro nayo mazina nkoresha ku social media yanjye nkaba ndi umujyanama mu bijyanye n'imirire ndetse n'ubuzima bwa buri munsi nkora mu bintu byo gucuruza amafood supplement atandukanye ndetse nkaba ndi n'umwactrice ukizamuka wowe murakoze amazina nitwa Ngwinurore Noemi abandi umucuruzi wa food supplement yes aba bakobwa rero muri kubona imbere yacu bagiye kuba batuganiriza ku bintu by'umuryango impamvu ingo zimwe na zimwe zigenda zisenyuka kandi mu by'ukuri hari abantu bakagiye babagira inama bigakosoka ngo mugira inama abantu ingo zisenyuka ariko cyane rwose turazibagira ugasubirana ni iki se umuntu yakora murabona hari igihe mu rugo amakimbirane ukabona nk'umugabo aciye inyuma umugore we agiye mu yandi mahabara kandi muri kuri wareba umugore ukabona ni umugore mwiza ubundi biriya bintu biterwa n'iki ikintu kibitera cyo ni byinshi cyane ntabwo umuntu yavuga ngo arabirondora birangize ariko uyu munsi reka turebe ku kiyoboye ibindi ubundi wenda nciye muri make ibintu bishobora gutera amakimbirane mu ngo harimo kuba utaramanje kumenya ahashye nk'umukunzi wawe tuvuge wenda nimba mbere y'uko babana hari ibintu byinshi wagiye umuhisha nyuma akaza gusanga atari ukuri icyo gihe nimugera mu rugo ntabwo muzamarana kabiri ariko noneho ikiri ku isonga muri iyi minsi ni ugucana inyuma no gucana inyuma biterwa n'iki se mu ngo ni iki kintu gituma umugabo avuga ngo ngiye guca umugore wanjye inyuma kandi wari umugore ukabona ni mwiza Noemi nawe niko byumva uremeranywa na Keza yego kuko urebye nyine hari ukuntu uba warabanye n'umuntu yaraguhisha imico yiwe mwagera mu rugo ugasanga nawe afite imico irenze iyo we wari uzi cyangwa n'uburara ukabona wayi bwinshi cyangwa ukabona nyine uko wari umuzi sikameze bikaba ngombwa rero yuko bimwe adashobora kubyihanganira cyangwa ibyo yagushakagamo cyangwa uko yari akuze atarika kubonye akajya kureba no hanze uko bimeze ibyo bintu nyine ndashaka kumenya ikintu gituma umugabo aca inyuma umugore we ikintu gituma umugabo aca inyuma umugore we ubundi ngewe ku giti cyanjye uko nabivuga ubundi nge ndubatse uko nabivuga ntitaye ngo igituma umugabo aca inyuma umugore we ubundi muri rusange abagabo niko bitereye niko bimereye kandi nta nubwo wamurenganya umugabo ashobora kubona nimwe navuga ngo ntabwo banyurwa sinzi ukuntu nabivuga umugabo ashobora kuba afite umugore mwiza uteye neza afite kimwe cyose ariko yabona nk'undi mugore cyangwa umukobwa uciye ufite ikibuno akarangara akavuga ati uwamana kiriya nkumva uko kimeze akakujyana mu rugo urakamanike ugize gute wagera mu rugo wabyara wagira inda nini ati ururuda ibiki n'ibiki ubwo wamaze kuzana inda agahita ajya kwirebera abana bato bafite mu nda hato abagabo ubundi niko bateye niko njye nabivuga ntago navuga ngo igituma babaca inyuma niki ariko abagabo niko bateye muri kamere yabo niko bateye kandi nta kundi hanyuma se abagore babigiramo uruhare buriya kugira ngo bacibwe inyuma murakoze cyane njye ntabwo nemeranya na Noemi
mimi yego mimi aravuga ngo abagabo niko bateye ariko burya umugabo wamuhaye icyo akeneye ni ukuri ko Imana ntabwo yareba hirya ahubwo uburyo twe twitwara mu gitanda uburyo twe twitwara hehe na he nibyo bituma abagabo bacu baduca inyuma sibyo kandi rega ntabwo ari abagabo gusa baca inyuma n'abagore baca inyuma abagabo ntabwo ari abagabo gusa baca inyuma abagore ubundi iyo umugore avuye iwabo ahava bavuga ko agiye kurongorwa ntabwo ahava bavuga ko agiye kubana n'umugabo bimwe mu bikujyanye ugiye kubaka ariko buriya kubaka ahantu hambere urugo rwubakirwa ni mu gitanda umugore aba agomba gukorerwa imibonano mpuzabitsina kandi yuzuye apana igice nibyo nanone hari nyine bibaho hari abagore bakorerwa imibonano mpuzabitsina ituzuye pe bya bindi wenda bitanga kurangiza k'umugore nk'urugero hari n'umumama ushobora kumara n'imyaka 5 atazi ngo barangiza bati urumva ko kandi hari igihe ajya hanze akumva abandi bavuga ngo kurangiza ngo kunyara ngo ibiki nyine kubera abantu bari kumwe bikamutera nawe kumenya ibyo bintu niho navuga wenda bishobora gutuma umugore yaca inyuma umugabo we kuko hari n'abagabo nyine bagira ikintu cyo kurangiza vuba bagakora nk'iminota nk'itatu 4 gutyo ubwo rero aho ngaho niho nyine umugore azaca inyuma umugabo naho iby'abagabo bo ubwo wenda araza kuvuga ubundi kurangiza vuba avuze ikintu cyo kurangiza vuba reka dukomure usyo dukomene ingasiye ese ibyo ubundi cyo kurangiza vuba biba urabizi ubundi dia ntago mbizi ubundi kurangiza vuba umugabo ashobora kuva mu kazi urumva yifite stress yagera mu rugo akaza aterera ibintu hariya kandi umugore yicaye yatetse yamutegereje ategereje kumuhake uzi kuba ufite umugabo wumva wamuhakeya wajya kumuzanira slipper ngo umukuremo inkweto ugasanga bikuyemo yabitereye hariya ibikosi yabishyize hariya yasinziriye mu ntebe urumva tayari uwo ngo akabariro ntago aba kigashoboye stress bijya bibaho mu kazi ariko hari n'uburyo bwinshi ushobora gukoresha wirinda stress sibyo rero abagabo ntago tubabishe gukora ni mukore ariko mugire n'umwanya wo kwita ku bagore banyu sibyo ikindi kandi ushobora kurwara amibe indwara ya amibe imitsi idakora neza n'ibindi zabukuru bigatuma utabasha kuzuza inshingano z'urugo ariko ibyo ni ibintu bivugwa bigakira niyo mpamvu tuba dushishikariza umugabo kuganiriza umugore we kugira ngo babashe kumenya ese ubundi bigenda neza tubanye gute barebe ikibura kibashe gukemuka kuko ni ibintu bivugwa bigakira ni ibintu byoroshye cyane ariko kwa kwihererana kwa kwitinya bigatuma batabasha kugera ku ntego hanyuma wowe ndi kumva uri kuvugira abagabo cyane abagore hari n'abagore babigiramo uruhare abagore rero ari abagore nyine babigiramo uruhare ariko njyewe ndumva nanjye nahugura ku badamu ho gato nk'abadamu nyine nk'uko Keza yabivuze uba ugiye iwanyu ugiye kurongorwa nk'uko yabivuze batumira abantu ubukwe bagatanga ama invitation biki n'ibiki tuvuge nkanjye Noemi bakavuga ngo Noemi agiye kurongora umukobwa wacu agiye kurongorwa ntabwo wavuze umugani ngo ubusanze umugabo ugiye kurongorwa pe nk'uko babitubwiye kandi koko burya ibyishimo bitabonekeye mu gitanda ntabwo bizabonekera muri salo ibyishimo bitabonekeye mu gitanda ntabwo bizabonekera muri salo ntabwo uzajya muri famiye wishimye umugore utarangije ahorana umushiha umugore utarangije ahorana stress muri we umugore utarangije nta nubwo ubwenge buba buri ku gihe neza aba yumva afite nk'ibivumvuri mu mutwe aba yumva nyine hari ikintu abura aba yumva ari nk'ikintu nyine abura mu mubiri we no mu mutwe aba yumva atari tayari ntatekereze neza ubwo rero abagore rwose bagerageze kwita ku bagabo babo kandi nanone hari abagore nyine tujye twumva ngo nta bintu by'amazi bagira cyangwa amavangingo nabo bagerageza bakabanza bakaganira n'abagabo babo byaba ari ikibazo cy'umugore wenda yanatugana tukamufasha ko dutanga izo food supplements zituma ayo mavangingo aza ego ako se buriya uvuze ku kintu cy'amavangingo haravuga ngo hari abatayagira mu buzima busanzwe bibaho ariko ubundi nta mudamu utayagira umuntu uri normal umuntu wese uri normal arayagira ahubwo ikibazo
hari ibintu bituma umuntu atagira amavangingo nk'icya mbere wenda nko kuba afite stress cyangwa atishimiye n'uwo babana hari igihe kigeraho nk'abadamu bagahaga nk'abagabo sinzi babana sinzi ko nabivuga ugasanga nta kimwiyumvamo iyo utiyumvishe mu muntu rero mubana amavangingo subwo yazaye ikindi cya kabiri ufite ibibazo biki n'ibiki ugiye gutera akabariro cyangwa umugabo araje mu gihe atara akabariro utangiye kwitekerereza ngo umuceri washize ngo minervaire z'abana oya kira gikorwa kigiyemo jya mu gikorwa umutima uri mu gikorwa ahandi kuko nujya mu gikorwa uri gutekereza hirya hino n'amavangingo ashobora kutaza ikindi nanone gishobora gutera ayo mavangingo kutaza ushobora kuba waragiye muri onapo nayo burya yatuma ataza nanone n'imisemburo nayo ishobora gutuma amavangingo ataza ibitera amavangingo kuza cyangwa kutaza ni byinshi icyo namunganira n'uburwayi bw'ama-infection bujya bubuza amavangingo kuboneka ikindi kandi n'uburyo umugabo yaguteguye use umugabo azaza ati jya hariya cishwa ha bagabo muri kunyumva mukurikesha NDTV mumenye gutegura abagore banyu mubiteho ntago igikorwa cy'imibonano ari ikintu gihutiyeho umenye uburyo umutegura ku buryo nibura n'ubwo bushake mujya gukora igikorwa ubwo bushake yabugize nimba atagira ubushake aho niho usanga hari ikibazo akatugana tukamufasha ariko nimba umugore wari we wese ubundi nawe waba ugira amavangingo kajana utameze neza mu mutwe ntago ushobora kubona ari amavangingo muri bavuga ko nawe utayagira ahubwo ikibura n'uburyo bwo kwirekura ngo ayo mavangingo aze so imiti rero dushobora gutanga cyangwa se food supplement ni zituma wirekura ikindi kandi zigakuraho n'ibiri mental ibyo bintu buri gutekereza nk'ugiye guhaha uri gutekereza utubazo twakoranye twinshi urumva kikora n'uburyo umugabo abikora bishobora kubuza ayo mavangingo kuza nimba so umugabo arangiza vuba akarangiza umugore ari bwo abishaka mu minota 2 n'ubundi kugira ngo none umugore akakuzinukwa akumva atanakwegera sibyo akakuzinukwa kubera aravuga se n'ubundi ndamuha nukwitera ibibazo reka mbyihorere naho yabikora akabikora kuko yibutse kandi inshingano aricyo cyamukuye iwabo kuko iwabo aba yahavuye arya yavuye yambara yavuye afite inzabamo yavuye ahembwa urumva ikintu yahavuye yaje gushaka yaje kubaka urugo kandi kubaka urugo yaje gushaka abana ibyo byose bishingiye mu gitanda cyane abana ntabwo uzababonera muri saro abana bava mu gitanda n'ibindi byinshi byose biganirirwa mu gitanda niyo mpamvu mu gitanda rero niho hantu hambere hagomba kubera amahoro niho hantu hambere hagomba kugaragara ibyishimo sibyo abakurikisha NDTV bumve neza rwose kubaka urugo ntago ari ukujya guteka ntago ari ukujya guteka neza yaba ari ukujya guteka neza yakagashaka umuntu wese hoteli akaza akamutekera yaba ari ukujya gukoropa inzu yakajya agashaka umuntu uzi gukoropa inzu neza abantu abaplanto bakaza bakayikora ariko hari ikindi yagiye gushaka atajya mu ishopu ari ngakibone sibyo hari ikindi agiye gushaka ataka kampani runaka ngakibone yaye mumaze kuvuga buryo ki nyine umuntu atashobora kugenda ngagura ibyo byishimo byo mu buriri ariko se ubundi ni iminota ingahe umugabo akwiye gutegura umugore we cyangwa se umugore nawe ashobora gutegura umugabo byose murabitubwira simbizi ikindi ese ni igihe kingana gute bashobora gutera akabariro umugore akishima cyangwa bose bakishima ubundi kuvuga ngo ni iminota ingahe ngo umuntu ashobora gutegura umugore we ntayibaho kuko buriya abantu ntabwo bameze kimwe hari umuntu ufite umubiri ukomeye sibyo uwo nguwo ushobora kumutegura n'isaha igashira urumva hari n'undi noneho ubuza usa nk'uworosora rwabyukaga ariko bitewe n'iki byose biterwa no mu mutwe uko witeguye ikintu nibyo biri buze gutuma kugutegura byoroha niyo mpamvu wa wundi ufite cya kibazo cyo gutinda gutegurwa cyangwa se kugira ubushake nawe afite uburwayi nukuza tukamufasha naho ibijyanye n'iminota yo gutera akabariro umuntu akishima nabyo biterwa na mwembe muri kubikorana kuko naho watera akabariro isaha yose mugenzi wawe narangize ntacyo waba umufashije kuko ntabwo uba wishimye ariko mushobora kubikora iminota 25 cyangwa se iminota 15 yewe ni 10 mwese kuko mwateguranye iyo mwese murangije mugeze ku byishimo byanyu bya nyuma
akabariro muba mwagateye kandi neza. Ubundi nta gihe nakubwira ahubwo igihe ni ukubasha gukontorora uwo mubikorana mwese mukagera ku byishimo bya nyuma. Voilà, wowe urabivuga iki? N'ubundi niko nyine yabivuze, ibyishimo by'umuntu biterwa ntabwo wavuga ngo iminota runaka, biterwa nyine n'umubiri w'umuntu cyangwa n'imisemburo y'umuntu. Hari abantu baba bafite imisemburo imeze nk'isinziriye cyangwa imeze nk'iryamye, hari n'abandi bafite imisemburo ishyushye nyine. Uwo nguwo ushyushye ubushyushye kumutegura biroroshye, ntabwo ameze nka wa wundi usinziriye uryamye. Uwo nguwo rwose kumutegura ushobora kumutegura n'iminota 40 isaha. Uwo ngo bisaba ko mbega boss aba ari ku kazi agahera akiri ku kazi, ngo ntago yagera aho ngaka kanya rwose ngo utangire kumutegura ako kanya. Bisaba ko boss ahera akiri ku kazi, sheri bitese umeze ute, iki ko ngukumbuye, akiri ku kazi kugira ngo agere mu rugo yagiye muri mood. Naho undi amaraso ye akora vuba cyangwa umubiri we ukora vuba, umva ko nako kanya nguba wose rwabyukaga. Voilà, hanyuma reka tuze ku kintu cyo guca imyeyo. Hari ikintu bifasha mu gutera akabariro? Guca imyeyo ubundi nabyo ni byiza. Yego, kimwe uko dufite n'ibyo bintu bibafasha guca imyeyo nabyo turabifite. Yego, ubundi kera bavugaga ko umwari aba agomba kuba afite biriya bintu. Yego, ubwo rero mu gutera akabariro iyo waciye imyeyo bihafasha koroha. Bihafasha koroha nagaryo kimwe n'umuntu waba utayifite. Ikindi wenda nakora ku bijyanye no guca imyeyo, iyo umuntu yaciye imyeyo akazana iriya myeyo nyine batwita imyeyo, iyo ari gukora sexe igasa nkaho yibika kuri sexe y'umugabo, ubushyuhe buriyongera bw'umugabo kuko urumva aroroshe, sibyo? Iyo bwiyongereye rero arushaho kuryoherwa. Arushaho kuryoherwa. Ariko se hari ikintu nabyo bifasha mu kugira amavangingo kuko kame mu ntoki cyangwa se mu kuba byaryoshya imibonano cyane rwose, kandi nakubwiye ko ubushyuhe bwiyongera. Kandi buriya ubushyuhe kuri sexe A1 ni ibintu biri correct vraiment. Ni ibintu byiza cyane nyine, biraryoha, birafasha cyane imyeyo cyane ku bagabo. Abagabo barayikunda kuko nibo bumva uburyohe n'akamaro kayo kurusha tw'abagore. Ikindi kandi irinda kwambara ubusa kuko bisa nkaho ipfutse ikakurinda kugaragara nk'uwambaye ubusa. Hari abakobwa hano hanze baba bataraciye imyeyo bakumva ko ari ibintu bya kera nyine bitagifite akamaro muri iki gihe tugezemo. Abo bakobwa mwababwira iki? Abakobwa b'iki gihe bashatse kwirengagiza abamama bacu ba kera. Yego, bashaka kwigira nyine aba viziyo, ariko hari umuco nano utagomba gukurwaho. Kandi kimwe nk'uko hari n'abagabo babikunda, kandi abagabo benshi baranabikunda. Abakobwa b'ubu rero rwose twabagira inama yo ko abatarabikora baza batugana bihuse kuko uretse kuvuga ngo niki uba wambaye uriya n'umwambaro n'igiye kwa muganga, wenda tuvuge ngo uri nk'umudamu wabyaye utayifite, hari igihe rwose n'abaganga ubona batangiye kukwishisha kuko ntabwo uba wiyambitse. Ariko iyo uyifite biba byiza rwose uba wiyambitse. Abakobwa rero twababwira ati muze ahubwo mutugane tubafashe kwambara, uriya n'umwambaro. N'umwambaro. Ese birashoboka ko umukobwa wenda tuvuge afite nk'imyaka 23 kuzamuka, kuko baravuga ngo biba byiza kubikora ukiri mutoya, ariko si ku bakobwa bakuze bamaze gukuraho biroroshye kuba ibyaza cyane rwose. Ubu ngubu musigaye nirwa mpura n'abantu, ubu muri iyi minsi maranye iminsi kese y'abantu ugasanga umuntu abyaye gatatu ati guca imyeyo, ati umugabo yarananiye, ati nyuma tuje kuganira arambwira ati nuko utaciye imyeyo, ati nuko utaciye imyeyo. Ngo tekereza wanze kubikora ukiri umukobwa, ugiye kubikora wiga wirukanka utazi yuva niyo ujya. So nashishikariza abakobwa kujya baza tukabafasha hakiri kare bigishoboka. Naho nabo birakunda, ariko aho kugira ngo uzashiduke utangire kubikora kuko umugabo yaguciye inyuma, wabikora mbere ukagenda wariteguye, kuko ahubwo nagashishikariza umugeni bakabaye bajya kumukora bride show bamubaze se waciye imyeyo. Kandi ako kantu bajya bakibagirwa, bakajya babimubaza nk'uko bamugira inama rusange, ubundi bakatangira kumufatira irembo nabyo babyitegura atangira kuyica, aho kugira ngo azagende atangira ahure n'ibiki. Umugabo ashobora kukubwira ati nge simbikunda, ati nge sinzi ibyo ari byo, mukaganira ati sinzi ibyo ari byo, ariko nyamara
burya abagabo bajya bagira ibigare bajya bagira ukuntu baganira ibintu nakita nk'ibigare sasa rero hari ukumva umugabo abiganiyeho hati umugore acimye turamuzi akagira amatsiko yo kuzajya kumusogongeraho nagenda none akasanga na ya mazi wowe utayagiraga ntazaba akigarutse iwawe rero kwirinda biruta kwivuza wirinda kare aho kugira ngo uzivuze yaba twamenyaga kwivuza kwirinda hakiri kare tukamenya kwirinda hakiri kare ubundi amavuriro yose yakabaye aba amasoko y'imboga n'imbuto wowe urongeraho iki ikindi nshingiye ku by'imyeyo rata urebye kera wenda navuga ko habagaho n'abantu bo muri famiye tukabita ngo nimba ngo shangazi wanjye ukajya wumva ukumva araguhamagaye ati mwana wanjye tse ngwino nkubwire ati rero ugeze mu myaka iyi n'iyi akakwicaza nyine akakubwira utuntu tumwe na tumwe ariko muri iki gihe turimo impamvu n'abakobwa bandi badaca imyeyo cyangwa batayiciye urebye bashangazi babo cyangwa abashangazi dufite muri iki gihe nabo ubwabo kubera vision nta mwanya bafite uretse n'abashangazi no mu muryango nta mwanya dufite nta mwanya dufite wo kwita ku bana bacu nta mwanya dufite wo kuganira ku myororokere n'abana nta mwanya nyine uhari vision nyine yaraduheranye niko navuga imyanya yarabuze mu bantu nta muntu ukibona umwanya wo kuganiriza ibyo ngibyo abana ni ikibazo cy'umwanya rwose ntabwo kuvuga ngo nuko wenda batanabizi cyangwa batabanabishaka hari n'ababa babizi ariko bakavuga birani biki n'umwanda hari ababyita umwanda hari mbese nyine ese haba itandukaniro ku mukobwa acimyeyo n'utarayiciye cyane birahari rwose ko twakubwiye ko umukobwa wacimyeyo akunda kuba afite n'ubushake hari n'igihe rero utarariciye ntugire n'ubushake cyane nk'uko bakubwiye ko no hariya nyine bituma n'ubushyuhe nk'uko twanakubwiye ngo no kwa muganga bakubwira ko rwose utambaye ni byinshi cyane rwose haba hari itandukanirizo ryinshi naho rwose imyeyo ni myiza irafasha hari abakobwa bashaka ko mubibacira muranabikora se ibyo simbizi hari igihe umuntu ashobora kureba kino kiganiro akavuga se ngiye hari n'abantu batazi ngo babikora bate barahari ariko mwaba bafashamo cyangwa mwabwira uko babigenza basaza mbaye sampo nabaha sampo y'uko babikora ukabakoreraho gato nta kibazo nabikora byose ubwo nyine byakikuma gusa guca imyeyo ni ngombwa sibyo utarahura n'umugabo ngo akubwire ngo k'inshingano zanjye nazikoze ibyo nasabwaga narabikoze weho kuki utakoze ibyawe kandi ibyo nakoze nibyo byari bigoye nimba ngenda bakanshyiraho icyuma bakansiramura ibyanjye ko nabikozeho ko kidakora ibyo ugenewe nibwo umenya ko ibintu byoroshye bikomeye yego rwose nibyo pe abakobwa namwe ba mama muze rwose mutugane tubafashe guca imyeyo pe twabikora tukayibakururira nizere ko abakobwa rwose kino kiganiro kirabareba abakobwa beza nabazaniye abandi bakobwa bagenzi banyu ndetse n'abagabo n'abasore bose kuko si barimo nabo muri kubabwira ko mufite imiti yabafasha kujya batera akabariro neza bagashimisha abantu bakoranye imibonano imiti irahari abantu bikinishije kuko zimwe mu ngaruka zishobora gutera kurangiza vuba harimo no kwikinisha abantu bikinishije rwose batugane kandi bireze muri iyi minsi bireze amavidewo korora yazi uzi ibintu bikorerwaho abizi se nta makuru ufite umuntu ajya kuri videwo koro agakora sex online urumva ndabibona bireze mu rubyiruko rw'iyi minsi so muri kwiyica muzi ngo muri gukina urukundo muzi ngo muri mu bice ariko muri kwiyica twabashishikariza rero kutugana yaba abagizweho n'ingaruka zo kwikinisha cyangwa se abatarazigira kuko isaha ku isaha zizabageraho mugabanye ibyo birimo ngiye mfite produit naguha zikagufasha no kureka ibyo byo kwikinisha burundu mutugane tubafashe dore ku bwanyu hanyuma wenda kubona ufite utuntu mu ntoki utwo tuntu n'uduki utu tuntu rero ni utuntu tw'abamama beza cyane cyangwa abadamu n'abakobwa bose muri rusange ubundi kano nta n'umukobwa cyangwa umudamu ugomba kuba atagafite ni itegeko ku muntu uzi isuku cyangwa abisilamu bakunda kuvuga ngo uzu nk'uko batajya muri toilette cyangwa muri dushe badatwaye amazi mu kabido n'abansigira
ndakagusigira nta kibazo aka ngaka gakora isuku muri ya myanya y'ibanga wirinda n'indwara zimwe na zimwe zakanduriramo yamabase tuba twagiyemo mabi gakora isuku muri ya sexe kandi gatuma ugira n'ubushake aka ngaka yego noneho kano rero kano nakarinda indwara zandurira mu myanya y'imyibarukiro ku badamu twatu infection vaginale nuko nguko noneho wagafatanya naka ngaka ugakira infection vaginale ubwo rero mwatugana ahubwo tukatubaha ubwo si ubwo ngubwo nuvuga ngo badukoresha gute se badusuka mu ibase bagiye koga bigenda bite oya baratwisiga tuno tuba dufunze gutya hanyuma hano urahatobora aha gutya urahatobora ukazamura wamara kuzamura rero ugasuka ku ntoki zawe bitonyanga 3 ubundi ukashyiramo ukoze yego ugashyiramo kaburekeyeho gato yego ubundi ukongera ukoga bisanzwe wajya kurangiza nyine ukongera kwitabaza nk'iminota 3 ukongera ukitabazamo buri munsi n'itegeko akanga gakiza infection ku bantu barwaye infection akanga gakoresha ari isuku isanzwe rusange isanzwe uri no kwirinda kandi za ndwara za trichomonas infection zakanduriramo hariya nyine yego icyo nakungana mugenzi wanjye Noemi hari abantu batazi ngo infection ni iki cyangwa se infection zifata gute cyangwa se zishobora kuba ziterwa n'iki mbere na mbere infection ziterwa donc nukwandura kw'imyanya myibarukiro y'inyuma ariko habaho na infection z'imbere zishobora guterwa aya matoilette dukoresha cyane cyane urabona tugiye ahantu hahurira n'abantu benshi turi gukoresha amatoilette rusange akenshi ni amatoilette ya kizungu umwe aje yicaraho arwaye ama infection undi aje yicaraho so guhita uyandura ni uwo mwanya nako kanya ikindi cya kabiri gishobora gutera infection ni gukora imibonano n'undi muntu ufite ikibazo cy'ama infection umugabo ntabwo zigaragara cyane donc umugabo we ashobora kuba yazitwaye uwo mwanya kuko umugabo infection zitazigaragara akabona ibimenyetso akivuza bikarangira ariko umugore ushobora kuba uzirwaye utabizi urasamye uzingura mutaraga nyamara zirimo zirakwica ukazajya kubimenya watangiye kwishimagura watangiye kugira ute nabyo bishobora gutera ama infection ikindi gutizanya ibikoresho cyane cyane by'isuku amabase n'ibiki ibyo nabyo bishobora kugutera ama infection ikindi gishobora gutera ama infection kwanika amakariso ahantu hatari izuba naho yumiye ntunayitere ni pasi basi iyo uteye ikarisi pasi cyangwa se ukayanika ku zuba ama microbe arapfa niyo mpamvu nshishikariza abakobwa ujye ufata umwanya umese amakariso yawe uyanike ku zuba yume uyanture uyazige nta kibazo naho ibintu byo kwanika amakariso mu nzu ntabwo ari byo pe ama infection ushobora kuba utangiye kuvuga ngo ibyo byose ko mbikora ayo matoilette ko nyajyamo ese nshobora kubwirwa n'iki ko ndwaye ama infection hari ukwishimagura hari abantu bishimagura hari abokerwa ukumva urokerwa mu gitsina hari ababura ubushake bwo gukora sexe wari umugore ufite umugabo ariko ubushake bukabura neza ugatangira kujya usohora ibintu muri sexe rimwe na rimwe noneho iyo ugeze kuri etape yo kuremba bya bintu bitangira kujya binanuka bikanasa nabi aho kuba nk'umweru bigashaka kwijima hakaza ibintu muri sexe bishaka kwijima binanuka so abo hari no kuribwa mu nda ubwo nazivugiye hamwe yaba iz'imbere n'iz'inyuma abo bose turabafasha izi feminine wash zifasha mu kwisukura mu myanya y'ibanga zikakurinda ama infection ndetse kandi zikanakiza abatangiye kwishimagura gusa ufite icyo kibazo cyo watangiye gusohora ibintu mu gitsina akanaribwa hari n'ibindi bintu nafata ntagufata izi feminine wash gusa kandi ni isabune nziza umugore uwo ari wese namushishikariza gukoresha yisukura ikakurinda n'impumuro mbi mu gitsina ikindi kandi amaside yo mu gitsina irayaringaniza buriya busharire buba mu gitsina ikaburinganiza ikabushyira ku mwanya uri normal ntago ibukuramo kuko aside ari ngombwa mu gitsina nta nubwo ibugira bwinshi iraburinganiza so ikindi ibintu byo kwanduza amakariso kwa kundi asanga ikariso yarabaye umukara umuntu ukoresha feminine wash ntabwo bijya bibaho cyane rwose
feminine wash ni nziza, n'isabune nziza kuri buri mudamu wese, buri mukobwa wese. Iyo woze ntuyikoreshe ubusa nk'uwoza igice. Yes, nizere ko babyumvishe. We hari ikintu ufite kongeraho? We nibyo birahagije. Hanyuma wabashaka yababona gute? Wadushaka rero yajya kuri Facebook akatwandikira amazina ni Ngwinurore Noemi, cyangwa ugatelefona kuri nimero yacu +250 785 83 90. Hanyuma wowe wagushaka? Onge wanshaka mbere na mbere urampamagara cyangwa ukanyandikira kuri WhatsApp 0784430999. Ndasubiramo 0784430999. Instagram Keza Kinyomoro. Ushobora no gukunda ikiganiro nk'iki ngiki, hari ahandi njya mbigira, wadusura no kuri channel yacu ya YouTube Keza TV ukabasha gusobanukirwa birenzeho. Murakoze cyane. Mwakoze cyane ko kwitabira ubutumire bwacu. Reka twizere yuko abantu bishimye bagize ibihe byiza, tuzongera tunabatumire kuko umva mfite ibibazo byinshi n'abantu wenda muri comment bazajya bavuga bati se burya mwafashe iki, murabyumva muzagaruka sibyo? Ya tuzagaruka natwe dufite byinshi byo kwigisha, byinshi. Hari abantu babuze imihango, hari abantu batazi ngo bigenda bite, hari abantu batazi ngo biterwa n'iki, hari abantu baribwa n'imihango. Ibyo byose ubutaha tuzagaruka tubiganireho n'ibindi byisanzwe ku bagabo, ariko ubutaha tuzatugira nk'ikiganiro kimwe tuvuge ku bagore gusa, ku bagabo gusa. Nk'ubu wenda hari abo twimye umwanya, bitwandikire muri comment tubashe kumenya, banatugira natwe inama kuko z'ibindi twabaganirizaho ubuzima. Hari ikindi wowe ufite kongeraho mbere ko dusoza? Ntacyo mfite cyo kongeraho, buriya no mu kiganiro cy'ubutaha. Voilà, wowe? Nanjye nta kintu mfite cyo kongeraho usibye wenda ko nabasubiramo nimero yanjye kugira ngo tubashe kwiyumva neza. 0785839490. Ugahamagara cyangwa ukandika kuri WhatsApp, ukajya kuri Facebook Ngwinurore Noemi. Caca nawe ubutaha. Bye. Bye.